Awi, nazirayemo, narayemo byeri, none nzibyukiyemo, ariko inzara ni danger. Kajya gusa raporo kare mu nzira. Sha, ni danger, sha, nirarije, nipfe. Sha, inzara iragakubwa n'umuriro, yewe data. Primus yo ni danger. Ariko reka suka ntiwavanga, reka mvange yumve ko ari sawa. Ndavanze mitsingi n'igikoma, ibi ntabwo bibaho. Usangamo uriya kureba wa mugabo hejuru w'umusinzi, igihe nasanga hari akantu afite. Mbese ishimwe nagusanze. Navutse neza. Wazomamagara. Nari mfite inyota, mfite inzara. Ariko se wagenze gake no kugenda gake batuza ujya. None se ko nagusoje? Niwe wenyine. Oya nyine, genda gake. Nese byose uranyuma? Byose uzubuza manu, ubuza ujya. Njye mvuga ni Imana ifashe gusanga wenda wandamira ntutangiye kurya. Oya, nshaka. Nese oya. Azeri kuri azemeze bite? Iyi nda ntabwo ari iyawe. Uriya kose ibintu byose. Nshaka. Hano harimo akantu, mwana. Akayi kameze. Nta kantu ufitemo hano. Aba ni akarimo mwana. Biko turebe. Ahubwo Yesu we, ko muri buryo ufite n'ikirindazi. Ngo ayita danger. Nese wanywaga igikoma Nta burayi. n'irindazi? Oya, nta burayi, mbabarira mwana, nta burayi, mbabarira. Basi ngaho nanjye mama. Se irindazi na Primus birajyana. None kani gato mwana. Kumbe ni uko irindazi na Primus birajyana. Ariko genda gake, wariguze se? None se ko kamwe no kubuye. Kubuye? Eh. Ibintu byose urabatuza Mba nshaka kumva ukuntu byose bimeze neza. Nta kibazo, mpa gatoya. Ko nasanze urya unywa ntanjye wampaye. Ibintu byose uzubatuza hano iwanyu, genda gake. Kimwe nasanze inzara yaje. Nda nyine nase wariguze ra aho hantu hirya igihe. Ngoma basi. Uriya. Ngoma kuri Primus. Ariko umuntu ufite inzara kuba ufite inzara kundusha waraye. Nazirayemo. Ngahenda cyane. Aha. Ndabona ufite inzara nyinshi cyane. Mbere yose si ubundi. Ntuze kwisi ujye irindazi. Ase bundi waraye mu rugo Abantu ufite inzara. baratubaye inshuti. Tubaye inshuti. Nje nzi ko ntagusanga. Ariko sha simana urarimaze, ariko se ndakwezi ugahita ujya ukamara mane. Ntabwo ari ibaze n'indazi meza, indazi yanjye meza, denjiga yanjye mane, urari muri rwose. Oya, oya, ni kumbeshya mane. Ntabwo gusoma birakugora, ntabwo nongera kuguha kabiri. Umuntu yaguha iyo nzara yawe iwanyu barakubwiye ngo urere. Oya, genda kabiri. Shaka nzobwire iyo utangiye ari gupfa nta n'inzara ufite. Rekera pa. Adashize. Bishize se banyu barakubwiye ngo urere? Mpfuye. Irindazi iyo uraririye, inzoga yanyu urayinywere, ntabwo ari Nawe byiza. wihereje. Nihereje. Eh. Rwose urimaze. Cyane bityo. Imana imbabarira mama. Dom. Ntabwo ari byiza mama. Adashize. Ese waraye? Ariko urakoze, nanjye uzaze unsure. Nanjye nzaguha. Wese irindazi waribona se uwo murwayi arigira kwirwa wizenguruka? Oya, ndanahaze. Guza. Ahubwo Ubwo ugiye kugira ngo wongere uzenguruke Ahubwo ujye n'ahandi hantu niho Ahubwo batetse. se nta rindi. Ngoma basi kubundi. Cyaza bisembe. Cyashira inzoga, niyo nzara yawe njye ntabwo Ariko nzayishira. urumva cyangwa biravanga. Iyo nzara yara Ko buryoshye. nyina ngo Primus banga n'igikoma. Ay, we. Mwasira. Ma mpebereze ibi. Gumana ibi. Nawe ugira inzara Eh, Primus mvanga n'igikoma. Primus. Birajyana. Igikoma ngaho irindazi. Birajyana. Se ntazari kurimara, yo ntazari kurimara. Ufite inzoka mbi, urarwara Eh, iminsi. na diyara. Ufite mu nda, urarwara iminsi. Noneho ngiye kubirora hakiri Sawa kare. nyine. Urarwara imiswi n'inzira imba ugire mu ndabe, urarwara imiswi ntunyishinge. Primus n'ibyica. N'igikoma. Oh, ibyica se? Primus Ah, n'ibyica. ibyica. Mu gikoma wumva ukuntu bimeze. Twumve. Ariko urarwara imiswi. Rero se Wongeremo uretse gato. Ugira inyota ntishira. Ariko se bimeze bite? Ni sawa, ariko nawe Ese uriya mukobwa Se nta nuko ndi umushyitsi. Uriya mugore nakubonanye, umugore wawe ni indaya yawe nabonye uri kumwe Ntabwo ari umugore, ntabwo ari umugore wanjye. Wowe namukubonye ejo muri Uriya ni kumwe uriya ni ndasifura nyine, ndasifura none uje rukundira ibyanjye, waranyiciye, waciye amazi. Uriya ni Nuko ujya ukunda ijipo cyane. Ndumva mpembutse. Reka tuganire rero. Uriya ni umukobwa w'umuturanyi, ariko tuzabwira umugore yanyica, yanyica, yanyica. Umugore wawe se? Ah, wimbaza n'ibyo, ahubwo ndumva nanahembutse kajye kajye, none byari binzanye birarangiye. Uriya ibyanjye uragiye sha, mwese muba mumeze. Ndumva amazi. Uriya ibyanjye uragiye, ariko nanjye nimufata uretse nzarengera. Uriya mugabo. Nuko mwabaye. Genda sha, nuko uretse.